Byose Wakora biba iki buri kindi? munsi turi kurebera. Noneho twe twemere dupfe, ariko njye reka nkubwire uko byahinduka, ariko kose bagize ngomba kumukuramo hano muri iyi nzu agasohoka. Nshaka nkubwire isi, ndumva n'umutwe uri kundya umereye nabi. Njye reka Ndabona nigire mu bitekereza. nzu. Ubu ngiye kubyara, ibi bintu byose bikaza byirunda ku mutwe wanjye, ariko ubu uyu mwana we azavuka ameze ate? Azavuka afite umushiha n'umujinya. Ibi byose biterwa na mama wawe, ariko ubundi ko ari mama wawe, ubundi wowe Ntabwo umutinyamo biterwa na ibiki? mama wanjye, biterwa na papa wanjye wakoze ibi byose, kuko niwe wakoze ibi byose. Ngaho azanye umugore, ejo azanye undi, bigenze gutya na gutya. Yewe shayisi, uzi ko utazi nyoko? Uzi ko utamuzi? Mama ndamuzi. Rugema ni umwana mwiza aha ni Burayi. Ngewe rega Rugema ndamuzi, twarabanye. Wowe na ikintu utazi ni uko utazi yuko nyiranambara ubu se hari icyo atakweretse, abikoze no mu maso yawe ubireba. Ntimukajye mushyira ibyaha kuri Rugema, reka reka. Ntabwo Reka. ari uko mukunda. Mukunda se gute? Ntabwo n'ubundi ntabwo mwanga, ariko rero ngenda muzi 100%. Ntabwo Rugema yakigira inama yo kujya kwica abantu, yo kujya gukora ibiki. Buriya mama wawe niwe wabishe arabamara, arangije abura icyo yireguza akajya abishyira kuri Rugema. Ariko Erega ngewe mama wawe ndamuzi, iminsi mike tumaranye namaze kubona ko nta shitani rirenze. Ndakubaha, ariko ntabwo umuntu uvugira nabi mama wanjye. Ntabwo nongera kumuvuga nabi. Umva nkubwire isi, ntabwo nongera kumuvuga nabi. Ngaho garuka, garuka, ariko ntukajye nawe unyirakaza. Ntabwo mba nakwirakaje. Ntabwo nongera kumuvuga nabi, sibyo? Uriya ni Ntabwo tuzongera kujya umujinya, tugana arawugira tumuvuga byo. nabi. Ngaho rero njye reka ngende, ahubwo ko ngewe umutwe uranyishe, cyangwa usize tujyane. Niko. Eh? Urakiriza hano? Urakiriza? Ibyawe bigiye gusubirwaho. Ibintu bigiye byo kunyirukankaho no kutaba amahoro mu buzima bwanjye nibyo bigiye kugukoraho. Urumva? Eh? Ruge, mumugize gutya. Iki se? Tubyumvikane, ndakwinginze. Ibiki? Mbabarira, mbabarira. Ibiki? Ndakwinginze. Ibiki? Mbabarira, reba ukuntu wamugize niba twavuganye. Utamuhannye ntabwo yakumva. Ruge, ndakumva, ndakwinginze. Iki? Ndakwinginze, mbabarira, wowe kugira uyu mwana gutya. Nibyo utangiye? Oya. Sohoka ngana. Uriya ntabwo ushobora. Sohoka nyina. Ntabwo byakunda. None urashaka kugira ngo ugende bite? Niba twamufasha. Mbwira. Ruge, Iki? ndakubwiye ngo mbabarira. Waratinya ko nkakarangiza kakaginga kakambira mu buzima. Have wo gufungwa. Asohora hehe? Ninde ukuzanye hano? Ntabwo se Ruge mwamubabariye ko? Tugire gute? Hagara hariya nawe nkubwire, hagara hariya, hagara hariya, ko uri kwiterera mu mata nk'isasi. Nakubwiye ngo Ubundi wowe uravuga ninde ukuzanye aha ngaha? Ntabwo se bite kuri kunsubiza Attention. gutyo? Ruge, ndakwinginze, mbabarira ugende, mbabarira. Yes. Mbabarira, sohoka. Ntabwo nimusohoke mwebwe, nimusohoke. No, ntabwo byakunda, sohoka hano muri kino cyumba. Ntabwo ari uko twavuganye pe, mbabarira, wimwicira hano. Ntabwo se Ruge utamunkubitaho nyiranamba. Ruge, ntabwo biri bukunde pe, ntabwo bikunda. Genda, genda, ndakwinginze, genda. Nturebe umugore wawe, reba ukuntu akureba. Genda, genda. Kakarangiza. Ubwo se urangiza iki? Wagiye, Mana yanjye, cyo kuza ubugome buba muri iyi nzu. Ukuntu rero ugiye kugenda. Bakunzi ba filime Samustar, se Nyiranambara agiye kuba yakorera iki uyu mukobwa Iribagiza, ko dusize avuze ijambo rikomeye cyane ngo dore ukuntu bigiye kuba byagenda byose? Rero tugiye kuba twabirebera hamwe ibigiye kuba byakurikira muri ino filime Samustar, kubera ko ari ibintu byiza cyane bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira, kubera ko kuri ino nshuro mubonye ibyo Rugema yari akoreye uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko yari amukoreye ibintu bitari byiza cyane. Mwari mubonye ko Nyiranambara yari asohotse hanze, asohotse kuba yajya kuba yaganiriza uriya muhungu Cyusa ndetse na musaza wa Iribagiza Rurangirwa, kubera ko bari baje kuba baneka bumva ko Iribagiza yaba ari hano mwa kino gipangu. Rero mwamaze kuba mwabona ko Cyusa ndetse n'uriya musaza wa Iribagiza Rurangirwa bahasanze uriya muzamu, kubera ko ariwe bashakaga, nubwo umuzamu atabashije kuba yababanira. Mwamaze kubona neza ko yabashije kuba yabima amakuru uriya muzamu hano kwa Rugema, ahubwo Nyiranambara agasohoka agasanga uriya muzamu ari kumwe n'uriya Cyusa ndetse na Rurangirwa. Rurangirwa barimo baganira, kubera ko bari barimo bamubaza nimba Iribagiza yaba ari hano mwa runo rugo, kubera ko bari bagiye kuba banamuha amafaranga kugira ngo abashe kuba yavuga ahantu Iribagiza ari. Ariko ntabwo byigeze bimugendekera neza, kubera ko twahise tubona ko nyina Ntambara yaje yivanga, ariko uriya muzamu nta banga na rimwe yari yabameneye. Rero mwagiye mubonamo kandi ibintu byinshi cyane bikomeje kugenda binezeza abantu benshi. Tugiye gukomeza twese hamwe turebera hamwe ibigiye kuba byaranga episode igiye kuba yakurikira. Nimba tubashije kuba twajyana kuri uno munota, ukaba ukiri kubona ijambo ryanditseho subscribe, kandi nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime za Musara, kubera ko ni ibintu byiza kandi byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe, biba bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Dukurikije ibyo turi kugenda tubonamo rero, bikomeje kugenda binezeza abantu benshi. Mumaze kuba mwabona ko Cyusa ndetse na Rurangirwa bamaze kuba bagera hano kwa Rugema, nubwo batahavuye bahakuye amakuru, ariko tubonye ko hari icyizere, kubera ko Nyiranambara yasubiye mu cyumba aho yari asize Iribagiza, yarabasiganye na Rugema. Rero Rugema basanze ari kumukorera ibintu bitari byiza cyane, kubera ko Rugema yemeye kuba yafata uyu mwana w'umukobwa akabasha kuba yamukubita cyane. Mwamaze kuba mwabona neza ko yabashije kuba yamwangiza isura. Mwamaze kuba mwabona neza ko Rugema ibintu arimo akora atari ibintu byiza cyane, ndetse n'uyu mugore Nyiranambara. Ariko mwamaze kubona ko Nyiranambara ahise igira ubwoba bwinshi cyane, nubwo yari umugome, nubwo yari yafashe Iribagiza akamukingirana hari ahantu, ntabwo yari agambiriye kuba yamubabaza. Rero nicyo kintu kibashije kuba cyamutera ubwoba cyane, kuba Rugema asanze amaze kuba yamukubita, akamara kuba yamukomeretsa, kubera ko Rugema nta mpuhwe afite, kubera ko Rugema ashaka kuba yakica uyu mwana w'umukobwa Iribagiza. Se mubona biraza kuba byagenda ute? Mujye aho hasi muri comment rero mubashe kuba mwatubwira uburyo muri kugenda mubonamo filime za Musara, kubera ko ari ibintu byiza cyane biri kugenda bigaragara hano muri ino filime. Dukurikije ibyo wagiye ubonamo, se ni irihe somo Rugema cyangwa Nyiranambara yaba agusigiye? Kubera ko Nyiranambara kuri ino nshuro, nubwo ari umugome, mubonye ibyo akoze, mubonye ko abashije kuba yatabara uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, nubwo ariwe wari wamukingiranye, ntabwo yari yiteze ko Rugema araza kuba yakora ibi bintu. Uri kumva ko rero Rugema akoze amahano akomeye cyane, kuba bari bashimuse uriya mwana w'umukobwa kugira ngo babashe kuba bahangayikisha Cyusa ndetse na musaza wa Iribagiza Rurangirwa. Ariko muhise mubona ibyo Rugema akoze ko atari ibintu byiza cyane, ntabwo Rugema akoze igikorwa cya muntu. Ese urabona filimi yacu Inzira y'Umusaraba iraza kuba byagana hehe ukurikije ibyo uri kugenda ubonamo? Rero ujye hasi muri comment ubashe kuba watangamo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi, kubera ko ari ibintu byiza kandi byinshi cyane biri kugenda biranga, aho tumaze kubona ko nyina Ntambara we ubwoba bumaze kuba bwamutaha bw'uburyo abonyemo Iribagiza, kubera ko Iribagiza yakubiswe cyane, yabashije kuba yahangayika Nyiranambara. Muhise mubona ko rero uriya mugore mama Kanyana nawe ahise yinjira mu cyumba akurikiye Nyiranambara. Mubonye ko Nyiranambara bitigeze bimushimisha na gato yakubanye uriya mugore mama Kanyana nawe abashije kuba yakinjira hano mwa kino cyumba, abonye ibyo Iribagiza bamukoreye, kubera ko Rugema yari amaze kuba yahohotera uyu mwana w'umukobwa Iribagiza. Mama Kanyana rero ahise agira ubwoba bwinshi cyane, ndetse n'uyu mugore Nyiranambara mubonye ko abashije kuba yatungurwa n'ibyo Rugema bari bumvikanye, kubera ko Rugema batari bumvikanye kuba bamukubita. Ahubwo mwamaze kuba mwabona neza ko Nyiranambara yari ashaka kuba yaganirira n'uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, kubera ko twamaze kubona neza ko Rugema yari arimo aganira na Fabiola ndetse n'uyu mugore Nyiranambara, amubwira uburyo bagomba kuba bakitwara. Rero bari barimo baganira uburyo baganira bakamuha iyi nzu Rugema arimo, bakajya kuba bakifatira indi nzu Kacyiru. Ariko Rugema ntabwo yigeze abyumva neza, kubera igitekerezo bari bamugejejeho cyo kuba bava muri ino nzu bakayiharira Iribagiza, ahubwo bakajya kuba bakibera mu zindi nzu, kubera ko ababyeyi ba Iribagiza mbere y'uko bapfa bari basize inzu nyinshi. Uri kumva ko rero Nyiranambara yari yatangiye kuba yazana igitekerezo cyiza, ariko twamaze kubona ko Iribagiza atari ibyo ashaka gusa. Twamaze kubona ko Iribagiza icya mbere ashaka ari umubyeyi we gusa, kandi twamaze kuba twabona ko Rugema ari we uzi ahantu umubyeyi wa Iribagiza ari, yuko twamaze kubona ko umubyeyi wa Iribagiza ari ahantu mu cyaro, ari umugore wa Rugema wa gatatu. Ese urabona filimi yacu iraza kuba yagana hehe ukurikije ibintu uri kugenda ubonamo, uburyo biri kugenda bibasha kuba byaza biri gutungura abantu benshi babasha kuba badukurikira? Rero ujyeho hasi muri comment ubashe kuba washyiramo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ari ibintu byiza cyane kandi biba bikomeje kugenda bigaragaramo. Kandi niba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikaraho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko. Ni byinshi cyane twagiye dukomeza tugenda tubona hano muri ino filimi, kandi bikomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira. Dukurikije ibyo twagiye tubonamo, dukurikije ibyo Rugema yari amaze kuba yakorera uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ntabwo ari ibintu byiza cyane, ntabwo byakorwa n'umuntu. Ariko mwamaze kubona ko nyina Ntambara yamaze kuba yamuhana, akabasha kuba yamubwira ko ibintu akoze ari amakosa akomeye cyane yo kuba yatangira kuba yakubita uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, yuko mubonye ko Rugema yaramwangije cyane. Mubonye ko rero nyina Ntambara hari ijambo asize avuze rikomeye cyane. Rero n'uriya mugore mama Kanyana abashe kuba yabona ibyo bari bakoreye Iribagiza, babona ntago ari iby'ikiremwa cya muntu. Mwamaze kubona ko rero uriya mugore mama Kanyana yari amaze kuba yavugana na Rugema ati: "Nyina Ntambara niwe mubi." Ntabwo mwari mwabona nyina Ntambara aho yarakaye, mwamaze kuba mwabibona neza. Rero ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe bikomeje kugenda biranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Dukurikije ibyo Rugema yamaze kuba yakora, ntabwo ari ibintu byiza cyane, uretse ko nyina Ntambara nawe bibashe kuba byamutera ubwoba, kubera ko nyina Ntambara ntabwo yari yiteze ko Rugema araza kuba yakora ibi bintu. Ariko rero nyina Ntambara amaze kuba yabwira Rugema ati: "Sohoka hano mwa kino cyumba, nsigare nganira n'uyu mwana w'umukobwa Iribagiza." Rero mubaje kuba mwakumva ijambo uyu mugore nyina Ntambara avuze ribasha kuba ryatungura abantu benshi, yuko abwiye Rugema ngo: "Ubusohotse hano mwa kino cyumba, ngire ikintu nikorera." Mumaze kubona ko rero nyina Ntambara avuze, atanze ibintu, ijambo rimeze nk'aho ari gasopo. Rero nta rindi jambo yaravuze, ni uko yari agiye kuba yasohora uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, yuko aravuze dore ngo ukuntu bigiye kuba byagenda, filimi yacu ihita irangira. Rero abantu benshi mwari musigaranye amatsiko Ntambara, kubera ko yari amaze kuba yabona ibyo bamaze kuba bakorera uyu mwana w'umukobwa Iribagiza, ni ibintu byabashije kuba byamubabaza cyane. Rero ahise akora undi mupango wo kuba yasohora uyu mwana w'umukobwa hano mwa runo rugo, kubera ko Rukema yari ashaka kuba yamwica. Nyiranantambara ahise ahitamo kuba yarekura Iribagiza. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane Nyiranantambara abashe kuba yakora, ndetse n'uyu mugore mama Kanyana mubonye ko bari binjiranye mu cyumba, basanga ibyo Rugema yari amaze kuba yakorera Iribagiza atari ibintu byiza cyane. Urumva ko ari ibintu byo kwishimira kuba Nyiranantambara yarashimuse uriya mwana w'umukobwa Iribagiza, ari ukugira ngo ahangayikishe Cyusa ndetse na Rurangirwa, kugira ngo babashe kuba bamubura. Ntabwo yaragambiriye kuba yamubabaza. Rero nimba nawe burya wizera ko Imana ikora ibitangaza, igahindura ibintu, kuba Iribagiza abashije kuba yasohoka hano muri ino nzu yo kwa Rukema, kubera ko yari yashimuswe, ari gukorerwa ibintu bitari byiza, jya hasi muri comment wandikemo amena. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandeho nimba ubashije kuba wagera kuri uyu munota tukiri kumwe, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi, kandi biba bikomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira. Dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo, ni ibintu byiza cyane kandi bikomeje kugenda bishimisha abakunzi ba filimi za. Se wowe iyi filimi yaba ikwigishije iki, dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo kandi bikomeje kugenda binezeza abantu benshi bari kugenda badukurikira? Ni irihe somo yaba igusigiye, nyina Ntambara ndetse n'uriya mugore mama Kanyana, kubera ko dusize bari mu cyumba barimo baganira na Iribagiza, nk'umuntu wari ugeze hariya mwa kiriya cyumba, bagasanga Iribagiza amaze kuba yahohoterwa? Rero ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzu y'Umusaraba, kubera ko tumaze kubona ko ibintu bikomeje kuba byaza muri ino filimi ari ibintu byiza kandi byinshi cyane bikomeje kugenda biranga, aho twamaze kubona ko Isimbi ndetse n'uriya mugore mama Kanyana ibyabo bitari bimeze neza, kubera ko bari barimo bavuga ati: "Umugome ninde?" Ari Nyiranantambara na Rugema. Twamaze kuba twabona ko rero mama Kanyana yamaze kuba yavuga ko umugome ari Nyiranantambara, yuko yari arimo aganira na Isimbi, kubera ko Isimbi yari arimo abwira uyu mugore mama Kanyana ati: "We ntabwo uzi ababyeyi banjye, wowe ugomba kuba wakitondera ababyeyi banjye, kubera ko hagize ikosa ritoya ukora, uriya mugore Nyiranantambara ashobora kuba yakwica." Niko Isimbi yari arimo abwira uyu mugore mama Kanyana. Rero mama Kanyana nawe yamubwiraga ko umubi ari Nyiranantambara, umubi atari Rugema, kubera ko twamaze kubona ko ababyeyi ba Isimbi na bose twamaze kubona ko nta cyiza cyabo, ari Rugema ndetse na Nyiranantambara, twamaze kubona ko bose ari babi, nubwo Nyiranantambara kuri ino nshuro mwamaze kubona ko ari kugenda ashyiramo ibintu by'impuhwe, nk'uko uriya mwana yabashije kuba yamurera, yuko Iribagiza niwe wabashije kuba yarerwa n'uyu mugore Nyiranantambara ndetse na Rugema. Ariko mwari mumaze kubona ko kuri ino nshuro Iribagiza yaragiye kuba yakishwa na Rugema wabashije kuba yamurera, akabasha kuba yamukura se yamukuza. Muse murabona ibintu biraza kuba byagenda gute hano muri ino filimi yacu Inzu y'Umusaraba, kubera ko biba ari ibintu byiza cyane turi kugenda tugaruka, biba bikomeje kugenda biyiranga kandi bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira. Dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo, bikomeje kugenda binezeza abantu benshi babasha kuba badukurikira, kubera ko uriya mwana w'umukobwa Isimbi nawe yamaze kuba yasobanukirwa ababyeyi be ko atari ababyeyi beza, atari abantu babasha kuba bakumva inama. Rero niyo mpamvu mwamaze kubona ko Isimbi ndetse n'uyu mugore mama Kanyana bari barimo baganira. uburyo bagomba kuba bakitwara, kubera ko bari barimo bapanga uburyo bagomba kuba bajya kuba bacikisha uriya mwana w'umukobwa Iribagiza. Ariko mumaze kuba mwabona ko bitabashije kuba byabahira, kubera ko uriya mukobwa Isimbi abashije kuba yabwira uriya mama Kanyana ati: "Ugomba wowe kuba wakitonda, ukabasha kuba wakitondesha ibintu, kubera ko utazi ababyeyi banjye. Uhuye ushobora kuba wahura na mama cyangwa na papa bagahita bakwica, yuko twamaze kubona koko nta mikino bagira, ari Rugema ndetse n'uyu mugore Nyiranantambara." Uri kumva rero ko filimi yacu ikomeje kuba yaryoha cyane, kuba Isimbi yarabashije kuba yarabura uyu mugore mama Kanyana ataragira ikintu bamukoraho. Nimba tubashije kuba twagera kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo tuzajye dukomeza kubana ibintu bimeze neza, yuko tumaze kurebera hamwe ibintu byinshi cyane biba bikomeje kugera biranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi nizere ko wabashije kuba waryoherwa na bimwe twagiye tugenda tukugezaho, kubera ko.